Twongeye kukuramutsa nshuti mukunzi w'ibiganiro binyuzwa kuri uyu murongo. Uyu ni umurongo ugufasha gusobanukirwa inyigisho zitandukanye ndetse no gusobanukirwa Bibiliya. Ibyanditse muri Bibiliya rimwe na rimwe hari igihe abantu batamenya iyo biva n'iyo bijya. Bibiliya igiye ifite amateka rimwe na rimwe usanga anagera kuri uyu munsi. Mu kiganiro cy'uyu munsi turi kumwe na Pasteur Masumo Gabriel. Aho agiye kutuganiriza byimbitse ku mateka y'Abakorinto. Wari uzi ko buri Abakorinto ngo byavugaga ngo ni umuntu wangiritse. Kwitwa Umukorinto byasaga kubanza kuryamana n'ibigirwamana byabo bagiraga. Ukabitambira, ukabinezeza. By'umwihariko turaza kuganira ku ngingo 9 zatumye Abakorinto bandikirwa urwandiko tubonamo. Bari bafite impaka n'uyu munsi zikigaragara mu buzima bw'Abakristo ba none. Iyari bakomereye byari bazo by'ubusambanyi n'uburyo bakwitwara mu busambanyi nk'ubwo ngubwo bwari bwaratatse itorero. Nitwa Theogene Uwiringiye Imana ngo ayikaze. Ushobora gukomeza gukurikira ibiganiro byacu ukaba n'uwa mbere mu kubibona ugakanda subscribe kuri Bibiliya TV. Reka dusome ijambo ry'Imana twatekereje nkuko dusanga mu rwandiko rwandikiwe Abakorinto rwa mbere ibice 15 umurongo wa 58. Abariho dusoma ijambo ry'Imana turi buganire uyu munsi. Ijambo ry'Imana ravuga ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murushaho iteka gukora umurimo w'umwami kuko muzi yuko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami. Nanone twongere dusome muri urwo rwandiko rw'Abakorinto ibice 2 by'urwo rwandiko n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Nicyo gituma bene data ubwo nazaga iwanyu ntaje ndi umuhanga n'intyoza yo kuvuga cyangwa ifite ubwenge buhebuje mbabwira ibihamya by'Imana kuko nagambiriye kutagira ikindi mbamenyesha keretse Yesu Kristo ariwe Yesu Kristo wabambwe. Amen. Aya magambo abariyo tuganira kuri uyu munsi ayo dusomye muri uru rwandiko rw'Abakorinto n'ubundi tutibagiwe intego y'ijambo ryacu yo gutegurira ejo hacu hazaza. Iyo tuganira aya magambo kuba ari ukukubwira ngo utegurire ejo hawe hazaza kuko hirya y'ubu buzima hariho ubundi buzima. Hirya y'iyi mibiri twambaye hariho indi mibiri tuzambikwa. Hirya y'iyi si turimwo hari indi si turi kujyamwo. Ubundi kandi kutaba umukristu ni ukwiyanga. Aya magambo dusomye muri urwandiko rw'Abakorinto niyo tugiye kuganira. Nuza gusoma mu gitabo cye byakozwe n'intumwa ibice 18 nibwo uza gusanga Pahoro yarageze Korinto mu rugendo rwa mbere rwe mu rugendo rwa kabiri rwe rwivuga butumwa. Kandi aho Korinto yahageze umwaka n'igice cyangwa se amezi 18 hari ahantu hakomeye ariko Imana iramuhumuriza iramubwira ngo ntahungabane ntagire ubwoba ngo avuge ijambo ry'Imana ashize amanga ngo kuko muri uwo mujyi w'i Korinto Imana iramubwira ngo ihafite abantu benshi ntawe uzatinyuka kumugirira nabi. Reka nkubwire mwene data we w'umuvuga butumwa icyo twebwe dusabwe ni ukuvuga ariko kumvisa abantu si umurimo wacu ni umurimo w'ijambo ry'Imana n'imbaraga z'umwuka. Icyo dusabwa twebwe ni ukuvuga ariko kumvisha abantu ni ijambo ry'Imana riza bishorewe n'imbaraga z'umwuka kuko ijambo ry'Imana ravuga ngo kwizera kuzanwa no kumva kumva nako kukazanwa n'ijambo rya Kristo. Icyo twe dushinzwe ni ukuvuga naho ibyo kumvisha abantu Imana ijambo ryayo n'imbaraga z'umwuka nizo zazumvisha abantu. Pahoro agaze i Korinto butumye nibuka ko uyu mujyi wari iruhande rw'inyanja kandi wari utuwe n'abantu benshi batandukanye b'amoko atandukanye benshi.
abaroma bari bariho kandi cyo gihe nibo bari nabayobozi no barabategetse ibigihugu cyangwa se bisi nubwo barabategetse umurimo wabo munini bakundaga kubaka amazu no guca imihanda abayuda nabo bari bahari bari bahafite sinagogi yabo basenga imana yabo ariko kandi umurimo munini bari bafite wari ubucuruzi abagiriki nabo bariho bakundaga kwiga cyane bakaba bahanga bubumenyi ariko kandi bagasenga ibigirwamana kuruta abandi bantu bose bo muri icyo gihe bari bafite ikigirwamana cyabo gikomeye gitanga imigisha imana yabo bitaga ngo ni Feredito mu rurimi rw'ikigiriki bari barayubakiye urusengero hejuru ku musozi iyo mana yabo yari ifite abagore igihumbi b'abatambyi kandi abo bagore bose bari indaye iyo wazaga gusenga icyo kigirwamana cyabo kugira ngo uhabwe imigisha wagitambiraga ibitambo kandi akora n'ibyaha n'izo ndaya akabona kwitwa izina umukorinto kuko umukorinto ntabwo ari ubwoko byasobanuraga ngo ni umuntu wangiritse Pahoro ahavuga ijambo ry'Imana igihe cyarageze aza kuhava nyuma yabwo agarutse mu ivugabutumwa mu rugendo rwa kabiri rwa gatatu ari muri Efeso uze kubisoma mu bice 19 cy'igitabo n'ubundi kibyakozwe n'intumwa aza gusurwa n'abakristo bavuye Korinto ku mugabo witwa Kerowe baraza bamusanga aho muri Efeso ngo bamare kuhamusanga ababaza amakuru y'itorero ryo muri Efeso ryo muri Korinto uko rimeze baramubwira bati burya rero maze kuhava habaye ibibazo mu itorero ati kibazo cyahabaye habayemwo kwirema ibice ati abakristo bamwe bari mu kuvuga ngo nabawe Pahoro abandi bakavuga ngo na ba Apolo abandi bakavuga ko ari aba Kefa ndetse abandi bakavuga ko ari aba Kristo ati cyo nico kibazo cyabaye mu itorero ryo muri Efeso ryo muri Korinto ati kibazo cya kabiri habayemo icyaha cy'ubusambanyi umuntu wagikoze bamwe bakavuga bati ashirwe ku ruhande abandi batoya ntashirwe ku ruhande nuko murenganya ati kubera iyo mpamvu nacyo icyo ni ikindi kibazo kiri mu itorero ati kibazo cya gatatu ni kibazo cyo kuburanira kubatizera abakristo basubiranyemwo ngo bamare gusubiranamwo haza kuvukamwe imanza kandi izo manza bazijyana kubatizera abari bo baza kuzibacira Pahoro akirimwe atekereza ayo magambo aza kubona itorero ry'i Korinto rimwandikiye urwandiko rumuramutsa urwandiko rumusuhuza ariko kandi rufite n'ibibazo bari bakeneye kumubaza muri ibyo bibazo bamubajijemo ibibazo bitandatu bamubajije ibyerekeye gushaka no gushakwa baramubaza batariko se umusore ashaka te cyangwa se umukobwa ashakwa gute ikibazo cya kabiri bamubajije kurya inyama zamuritswe ibigirwamana cyangwa se zaterekerejwe ikigirwamana kuko i Korinto iyitungo ryajyanwaga mu isoko babanzaga kuricisha imbere y'icyo kigirwamana cyabo kugira ngo rigihe umugisha nirigera mu isoko rigurwe baramubaza batese izo nyama tuzazirye cyangwa se tuzazireke ikibazo cya gatatu cyari cyerekeye abagore kwambara ibitambaro cyangwa se gutega ibitambaro no kutabitega batese abagore bambara ibitambaro cyangwa se babyambure ikibazo cyari gikurikiyeho kwari ukwegera igaburo ryera no gusangira ibyo kurya by'urukundo ikindi kibazo cyari gikurikiyeho ni ibyerekeye impano z'umwuka bamubajije impano nkuru iruta izindi igikurikiraho cyari cyerekeye gupfa no kuzuka bamubajije bamubwira bati watubwiye ko abapfuye bazazuka ese niba bazazuka bazaba bafite uwuhe mubiri
Ayo magambo niyo dusomye aha mu rwandiko rwa Bikorinto ibice 15 umurongo wa 58 hatubwira ngo nuko bene data bakundwa mukomere mutanyeganyega murushaho iteka gukora umurimo w'umwami kuko muziko umuhati wanyu atari ubusa ku mwami. Ayo magambo agera ku 9 niyo yanyeganyeje itorero ry'Ikorinto. Itorero ry'Ikorinto ryanyeganyejwe n'ayo magambo agera ku 9. Ayo magambo yanyeganyeje itorero ry'Ikorinto niyo tugiye kuganira muri uyu mwanya kugira ngo nawe wumve niba aya magambo hatobonekamo rimwe ryakunyeganyeje kandi niba ryarakunyeganyeje nawe ugira uko wifata urebere icyitegererezo uko Pahoro yahuguye itorero ry'Ikorinto kugira ngo rimenye uko ryifata. Arababwiye ngo nuko bene data bakundwa Imana ikugirire neza mukomere mutanyeganyega murushaho iteka gukora imirimo y'umwami kuko muziko umuhati wanyu atari ubusa. Arababwira ati bene data ubwo nazaga iwanyu Korinto ntabwo naje ndi umuhanga n'intyoza ku magambo y'ubuhanga ati kuko ndakindi nari ngambiriye mu mutima wanje umugambi wanje kwari ukubamenyesha Kristo. Nta yindi mpamvu yanzanye iwanyu, nta zindi nyungu nabashakagaho, nta kindi nashakaga iwanyu, icyo nari ngambiriye, icyo nari mfite kwari ukugira ngo mbamenyeshe Kristo. Imana ibagirire neza twebwe abavugabutumwa, wewe umuvugabutumwa, wewe uvuga ijambo ry'Imana, uramenye nta kindi icyo ugambiriye gukora, nta kindi dusabwe gukora n'ukugaragaza Kristo. Icyo cyazo gitumaga na Pahoro avuga ati sinje uriho ni Kristo uriho muri nje. Kandi nuza gusoma muri urwandiko rwa Bikorinto haraho yavuze ngo nababereye icyitegererezo ibyo mwanumvanye mugere ikirenge mu cyanje. Imana igufashe. Pahoro amaze kubwiriza Ikorinto nuza gusoma mu byakozwe n'intumwa n'ubundi bice 19 umurongo wa mbere urasanga haraje kuza umugabo witwa Apolo wari umuhanga ukomeye mu by'ijambo ry'Imana ngo amare kugerayo yigisha amagambo abakristo bati uyu niwe mugabo uyu niwe muhanga. Kefa nawe yaje kuhagera uwo ni Petero noneho butuma itorero ricikamwo bamwe bajya mu ruhande rwa Pahoro abandi bajya mu ruhande rwa Kefa abandi bajya mu ruhande rwa Polo. Ariko kuri iki kibazo hari icyo Pahoro yakivuzeho aravuga ati bene data ubwo nazaga iwanyu nta kindi nje nakoze nabamenyesheje Kristo. Ati urugero nubaha njyewe narahinze ntera imbuto ngo mare gutera imbuto Apolo nawe azigezeho arazibagarira arazuhirira ati Kefa nawe ahageze arazivomerera atariko uwazikujije uwo ni we ukwiriye guhabwa icyubahiro ati kuko mutabatijwe mu izina rya Pahoro ati kandi nje Pahoro sinababambiwe ariko uwababambiwe ni Kristo uwo ni ukwiriye guhabwa icyubahiro ati kuko njewe na Apolo na Kefa umuntu wese azahabwa ingororano zihwanye n'icyo yakoze ariko muramenye ntimukongere kuvuga ko muri abanje ntabwo ari nje wababambiwe si njewe wababambiwe uwababambiwe ni Kristo. Imana ibagirire neza Imana ibafashe. Pahoro yashatse kugaragaza iki? Yashatse kuvuga ko abakristo batazavuga ko ari abiwe ahubwo ni abakristo. Mwene data uri kunumva muri uyu munsi uramenye ntiyakagire n'umunsi umwe uzavuga ngo aba bakristo ni abawe ntabwo ari abawe. Wewe uri umukozi ufite uwo ukorera kandi uwo ukorera ni Kristo. Imana igufashe uze gusoma mu gitabo mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cya 24 umurongo wa 45 haraza kugira icyo hakubwira harakubwira ngo mbese ninde mugaragu kiranuka w'ubwenge kandi
shebuja yasigiye abagaragu be kubagerera igerero ryabo igihe cyaryo. Biravuga ngo uwo mugaragu arahirwa nakomeza gakora uwo murimo shebuja yamusigiye, ngo akagaruka gasanga kiwukora, ngo namara gushika azamwegurira ibyo byose. Ngo ari ku mugaragu gito, ngo niyibwira mu mutima we, kuko shebuja atinze akananirwa gukora ibyo yari ashinzwe, ngo agahindukira agakubita abagaragu bagenzi be, ngo shebuja w'uwo mugaragu ngo azaza umunsi atamutegereje n'igihe atazi, ngo namara gushika azamucamo kabiri ngo amuhanane n'indyarya amujugunye ngo aho bazarira bakahekenyera amenyo. Reka ngubwire ko twebwe turi abagaragu basigiwe abagaragu bagenzi bacu kubagerera igerero ryabo igihe cyaryo. Turi abahereza basigaye bahereza bagenzi bacu ibyo tugomba kubahereza. Buri wese nahereza neza azahabwa ingororano. Uramenye mwene data, ntukaza wiyitirira itorero ngo ni ryawe, itorero ni rya Kristo. Nuza gusomana mu butumwa bwiza bwa Matayo n'ubundi kiriya gice cya 17. Umwami Yesu 16 nako. Umwami Yesu hamwe yabazaga abigishwa be akababaza ati se abantu banitande? Petero aramusubiza ngo uri Kristo umwana w'Imana. Yaramubwiye ngo urahiriwe Simoni wa Yona, kuko inyama n'amaraso atari byo byabiguhishuriye, ahubwo ni data wakumbishuriye. Nanje ndakubwira ngo uri Petero, kuri urwo rutare nzubakaho itorero, amarembo y'ikuzimu ntazarishobora. Itorero ryubatse kuri Kristo, niwe nyiraryo. Imana igufashe. Aravuga ati nje Pahoro nageze iwanyu ntera imbuto, bukeye Apolo nawe arazibagarira, Petero nawe arazivomerera, atari kuwazi kujije. Uwo ni ukwiriye guhabwa icyubahiro, uwo ni Kristo nyiri murima. Imana ibafashe. Imana ikugirire neza. Iki kendo ndi kikakunyeganyeze ngo unyaganyezwe niki? Turi abagaragu basigiwe abagaragu bacu, turi mu murima, twebwe turi abakozi bakorera abandi. Imana igufashe, Imana iguhe umugisha. Arongera aravuga kuri iki cyaha cy'ubusambanyi. Aravuga ati njyewe uwo muntu kuva umunsi nabimenye, nubwo ntari kumwe namwe mu mubiri ariko nari kumwe namwe mu mwuka. Ati uwo muntu namuhaye Satani ati kugira ngo umubiri we urimbuke ariko ubugingo bwe bukire. Imana idufashe, Imana itugirire neza. Arababwira ngo mbese ntimuzi ko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe? Kandi aravuga ngo ntituri abacu ngo twigenge, kuko twaguzwe igiciro. Aravuga ngo nuko mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana. Imana idufashe bene data. Muri icyo gihe hariho abavuga butumwa bitwa ngo ni abanostike. Abo bari bafite ubutumwa butandukanye n'ubutumwa Pahoro yavugaga. Ibo bigishaga bavuga ko umwami Yesu yavutse, bakavuga bati Yesu yaravutse ari umuntu mwene Mariya na Yosefu. Ati bukeye umunsi yabatizwaga kuri Yorodani nibwo yahuye na Kristo, wa munsi umwuka wera yamujeho nibwo Kristo yamusanze. Bati ibyo yakoze uyu Yesu yabukoreshejwe na Kristo wari wamujeho. Atari ko habaye umunsi wo kubambwa hariya ku musaraba, bumwe Yesu yavuga ati Mana yanje niki kikundekesheje? Bati uwo Kristo yatandukanye na Yesu, Kristo yisubirira mu ijuru ntiyapfuye. Ati hapfa Yesu muntu, ati ngo amare gupfa arabora ntiyazuka. Ati none uwo Kristo icyo akeneye ni umutima, ariko ntakeneye umubiri. Ati umubiri ukwiriye gukoreshwa ibyawo byose, ibyo wifuza. Niba warahaye Kristo umutima kuko aricyo ashaka, ariko nta mubiri ashaka. None kubera iyo mpamvu wakwiba ukica ugakora n'ibindi, ariko umubiri ntuzajya mu ijuru. Ariko reka nkubwire mwene data, ijambo ry'Imana riravuga gutya ngo muri urwo rwandiko rw'Abakorinto ibice bitatu umurongo wa gatandatu, umurongo wa 16, haravuga ngo ntimuzi yuko muri insengero z'Imana kandi ku mwuka w'Imana ari muri mwe? Umuntu utsemba urusengero
rw'Imana Imana izamutsemba kuko urusengero rw'Imana ari urwera kandi urwo rusengero nimwe Imana igufashe nanone muri icyo gita muri urwo rwandiko rwa Bikorinto igice cya gatandatu umurongo wa 19 haravuga ngo mbese ntimuzi yuko imibiri yanyu ari insengero z'umwuka wera uri muri mwe uwo mufite wavuye ku Mana kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge kuko mwaguzwe igiciro nuko rero mutume imibiri yanyu ihimbaza Imana reka nkubwire mwene data uwo mubiri wawe nirwo rusengero rw'Imana kandi ntukiri uwawe ngo wigenge kuko waguzwe igiciro umubiri wawe ukwiriye guhesha Kristo icyubahiro Imana igufashe Imana ibagirire neza kuri iki cyaha cyo kuburanira ko batizera yarababwiye ati ndatangaye simbizi niba ubutumwa bwiza mwumvise mwarabumenye kuko twebwe turaba umucyo dukwiriye kwera imbuto nziza zigaragarira abatarizera mu rwandiko rwa Bikorinto yarababwiye ngo ni muconchomerana muzirinde mutamarana kuko twebwe itorero rya Kristo biravuga ngo turi umucyo w'isi turi n'umunyu w'isi turi umudugudu wubatswe mu mpinga y'umusozi ntubasha kwihisha nta bacyana itabaza ngo barishyire munsi ya meza ngo baritereka ku gitereko cyaryo rikamurikira ngo abari mu nzu bose ngo abari ko n'umucyo wacu umurikira abari mu isi ngo nibawubona bazahera ko bahindukire bahimbaza Imana Imana ibagirire neza bene data uramenye ibyo ntibidukwiriye ndetse aravuga ngo niba ese nta banyabwenge mugira mu itorero bashobora guca imanza zanyu bashobora kunga mwene data na mwene data wundi kandi aravuga ngo niba ari ntabo mugira ahubwo muzemere kurenganywa ati sinibyo gusa tuzacira n'abamarayika imanza Imana idufashe Imana itugirire neza ibyo nibyo dukwiriye gukora kugira ngo tubicitegererezo cy'abatizera kugira ngo nibabona umutekano wacu nibabona n'urukundo rwacu bahere ko bahindukire bavuge bati n'ukuri bari abantu barakijijwe mu bibazo bamubashishe Pahoro mu byerekeye gushaka no gushakwa ni mu gice cya 7 yarababwiye ngo ibyiza kwari ukudashaka muze gusoma neza usomye ku gice cya 7 n'umurongo wa 2 aravuga ngo ibyiza kwari ukudashaka ngo ariko kugira ngo umuntu yirinde ibyaha yirinde ubusambanyi ngo umugabo agire uwe mugore n'umugore agire uwe mugabo nyuma yabwo ngo aza kugera ku murongo wa 10 arababwira ngo abamaze kurongorana ndabategeka ariko ageza harigarura aravuga ati sinshi ubategeka n'umwami ubategeka aravuga ngo umugore ye kwahukana n'umugabo we kandi ngo n'umugabo ye kwirukana umugore we kandi ngo niba batandukanye umwe abigisha ubaziki wabo undi abigisha ubaziki wabo ngo niba bibananiye bazongere biyunge Imana ibafashe mwene data ntabwo bibiliya itwemereye divorce uze gusoma mu butumwa bwiza bwa Matayo ibice 19 Abafarisayo n'abasadukayo bigeze kuzana Yesu bamuzana ikibazo kimubaza ngo se ni iyihe mpamvu ituma umuntu yirukana umugore we ko Mose yatubwiye ngo umugabo n'umugore nibananirana azamwandikire divorce batandukane arababwira ngo ibyo Mose yabikoreye imitima yanyu ikomeye ngo ariko siko Imana yari yarabigenye Imana ngo yaremye umugabo umwe n'umugore umwe ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina bakabana karamata kandi aravuga ngo uzirukana umugore we azaba muteye ubusambanyi kandi n'uzamushaka azaba nawe ari umusambanyi Imana ibagirire neza
Imana ibafashe burya rero iyo dusezeranya abantu hariya mu rusengero umuntu arambura ikiganza akavuga ngo nzamwihanganira tuzayinzihangana tubyaye tutabyaye dukize tudakize tumeze ukundu tutameze ukundu birya ndahiro ntizihinduka biravuga ngo ntibihinduka birya nibyo abantu ihangane niba ari uko bimeze ihangane shinyiriza nyuma y'ibigeragezo uzabona ingororano Imana ibagirire neza Imana ibafashe ngekambwire abagushaka no gushakwa muze gusoma uru rwandiko rw'Abikorinto igice cya 7 muze kumva icyo biza kuvuga Imana ibafashe Imana ibagirire neza kuko Pahoro yanditse amagambo akomeye nuza kugera ku murongo wa 14 uru rwandiko rw'Abikorinto igice cya 7 yaravuze ngo umugore utizera ariko akabana n'umugabo wizera ngo uwo mugore azezwa ku bw'uwo mugabo kandi umugabo umugore wizera akabana n'umugabo utizera ngo umugabo we nawezezwa ku bw'uwo mugore ngo iyo bitaza kuba gutyo ngo abana bacu baba banduye ngo ariko nabera ni gute azamweza ni ingeso nziza n'imbuto nziza uzamwerera zikamuhindura niba warakejejwe uri umugabo genda werere umugore wawe imbuto nziza kandi niba warakejejwe uri umugore genda werere umugabo wawe imbuto nziza nawe zizamuhindura Imana igufashe Imana ikugirire neza Kukibazo cyerekeye kurya inyama za muritswe ibigirwa mana yarababwiye ati nta bigirwa mana bibaho ati burya rero ni ubusa ni igiti babatsinze igice kimwe bakakigira inkwi ikindi bakakigira intebe ikindi bakakigira imana ati burya ntayibaho kandi namaturo bagituye azararaho cyangwa sakahirirwa haza kuba nimugoroba bakayarya bene yo bayatuye ati ntabibaho atariko kubera abana batoya mu gakiza bazi kuko icyo kintu kibaho ari nta kibaho ati kubera iyo mpamvu ntimukabikore ati kuko nibi inyama zibaye gisitaza kuri mwene data atugenda uzazireke ntukwiriye kurya ikintu gisitaza bene so ukwiriye kurya ikintu gitanga umusaruro muri bene data Imana ibafashe Imana ibagirire neza kubyerekeye kwambara ibitambaro cyangwa se gutega ibitambaro no kutabitega Reka mbabwire ko Pahoro ataragera Korinto abakorinto kazi bambaraga ibitambaro bategaga ibitambaro iyo umukobwa yabagaho akageza umunsi wo gushakwa ubwo yararaga yarongowe habaye mu gitondo yasohokaga yambaye igitambaro cyangwa se ateze igitambaro bivuga ngo yabaye umugore umugabo ni ukwiriye kugenda adateze igitambaro kuko umugabo niwe mutwe w'urugo umugore nawe akaba munsi y'umugabo igitambaro cyagaragazaga kubaha umugabo cyagaragazaga guha umugabo icyubahiro Pahoro agezeyo yigisha avuga ko muri Kristo Yesu nta mugabo nta mugore butuma abagore bakuraho ibitambaro kibaye ikibazo niko kumubaza abatese babigumane cyangwa se babikureho Pahoro arababwira ati Nanone bagomba kubigumana impamvu yabyo umugabo niwe mutwe w'umugore nubundi umugore akomeze yubaha umugabo amuhi cyubahiro umugabo nawe akunda umugore we umve nkubwire wa mugabo we kugira ngo umugore wawe akubahe nuko umukunda kandi kumukunda si amagambo kumukunda ni ibikorwa numukorera ibikorwa byiza azakubaha kandi numukorera ibikorwa bibi azagusuzugura ariko nukora ibikorwa byiza igituma twubaha imana ni ibikorwa byiza yadukoreye kandi ibyo bikorwa yadukoreye nuko yatanze Yesu akaba incungu yacu iyo wicara ubwira umuntu ngo uramukunda ariko ntacyo umukorera azakubwira ati ntukaze umene umutwe urankunda se wankoreye iki reka nkubwire kuko urukundo ni ibikorwa urukundo si amagambo si ayandi mubwirana ngo sheri shushu Oya ayo sirwo rukundo ariko rukundo ni ibikorwa ukorera umugore numara kubimukorera nawe azaca bugufi aguhereza icyubahiro Imana igufashe bene data
Imana ibagirire neza munumve gutega ibitambaro sagakiza kandi kubyambura sagakiza ariko ni ikimenyetso gikwiriye kigaragaza kubaha umugabo wawe ukamuhesha ishema. Burya rero iyo umugore yambaye neza umugabo arabyubahirwa kandi iyo umugore yambaye nabi umugabo arasuzugurwa. Umugore wambaye neza umugabo yubahirwa icyo ngicyo kandi umugore wambaye nabi umugabo arasuzugurwa. Kuko Kristo nyiritorero iyo ryifashe neza iyo itorero rigenda neza Kristo ahabwa icyubahiro kandi iyo itorero ryifashe nabi Kristo arasuzugurwa. Muzamugereranya ibintu n'ibindi kuko itorero rya Kristo rigereranywa n'umugeni wa Kristo. Kristo nawe akaribera umutwe, Kristo akaba umugabo waryo, natwe tukaba abageni ba Kristo. Burya rero iyo itorero ryambaye neza iyo rigenda neza ni ukuvuga ngo umugabo wacu Kristo arubahwa. N'umugore mu rugo iyo yifata neza akambara neza umugabo wiwe arabyubahirwa kandi iyo yifata nabi akambara nabi umugabo wiwe arasuzugurwa. Imana ibafashe, Imana ibagirire neza, duheshe Kristo icyubahiro, duheshe ingo zacu icyubahiro. Kubyerekeye gusangira igaburo ryera n'ibyo kurya by'urukundo, Abikorinto iyo bateguraga igaburo babanzaga no gusangira ibyo kurya by'urukundo byitwa agape, bakabanza bagasangirira hamwe bakakora umusangiro. Ariko muri icyo gihe haje kubonekamo ingorane, ruriya rugo rukabura ibyo kurya uruya runde rukabibona, babandi baza babona ibiryo akaba ari bo bahuza bagasangira, abataza babibona bakabihorera. Pahorora babwira ati byo simbishima, mugende muzamurira mu ngo zanyu nimumara guhaga mubone gutera na musangira igaburo ryera, murindirane musangire igaburo ryera. Imana idufashe kuko igaburo ryera ritugaragariza gucungurwa kwacu, ni ikimenyetso kitubwira ngo Kristo yaraducunguye. Kubyerekeye impano z'umwuka, nuza gusoma muri urwandiko rw'Ikorinto urasanga yarabandikira ababwira ngo mu mpano zose uko ziri ntayo mwabuze, impano zose zirahari murazifite, impano zose murazifite. Kandi icyo gihe Ikorinto izi mpano zari zarazanye ikibazo mu itorero, impano zanyeganyije itorero. Wari ufite impano y'ubuhanuzi yazaga abwira bagenzi bati munubahe mumpereze umwanya, ni njyewe uri kubahanurira nkababwira ibizabaho ejo n'ejo bundi, aturumva ko impano yanjye irakomeye, nimuza munubaha mumpe umwanya. Ufite impano yo gukora ibitangaza, guhagurutsa abarwayi no guhumura impumyi, akavuga ati nanjye iyanjye mpano irakomeye rwose, nimumpereze umwanya. Wahawe impano yo kuvuga kundimi, akavuga ati nubwo mwize mwese mukaminuza ariko ntawe uzuvuga ururimi nzamvuga, ati kubera iyo mpamvu ni mumpa umwanya. Wahawe kurobanura indimi, akavuga ati nubwo uvuga kuri izo ndimi ntumenye ibyo uvuze ariko njyewe mpita mbimenya, urumva ko nanjye yanjye mpano ifite umwanya, mumpa umwanya. Icyo kibazo cyari cyarahagaritse itorero ry'Ikorinto, impano zihagarika impano zizana ikibazo mu itorero. Ariko Pahoro kugira ngo akemure icyo kibazo arababwira tumve bene data, kuko umubiri w'umuntu ari umwe ubundi kandi ukagirwa n'ingingo nyinshi kandi buri rugingo rukaba rufite umurimo rwagenewe, n'uwo murimo ruza wukora ntabwo ruwukora ku nyungu zawo, ruwukora ku nyungu y'umubiri. Ati n'impano niko ziri, arababwira ngo mu mubiri w'umuntu harimo amaso, umurimo w'amaso ni ukureba kandi y'amaso areba ntiyirebera, arebera umubiri wose. Ati amatwi nayo arumva akumvira umubiri, akanwa nako kakavugira umubiri, amazuru agahumurizwa umubiri, amaboko agakorera umubiri, amaguru akagendera umubiri. Arababwira ati muri izo ngingo zose zikuriho ni uruhe rugingo rukomeye ruruta urundi urwo wakorera umunsi mukuru? Harimo amaso,
amaso ntiyakwirata ngo niyo afite ubushobozi kuko ari yareba ari yabona amaso arebye amaguru ntagende ntacyo amaso yakwiha ntacyo amaso yageraho kandi amaguru nayo ntiyakwirata ntiyagenda amaso atarebye kandi amaguru agezeyo amaboko akifata ushobora kugendera ubusa ntugira icyo ukora amaboko atakoze kandi amaboko nayo ntiyakwirata ngo niyo azakora ntiyakora amaguru atagiye arababwira ngo n'impano zose niko zuzuzanya nta ntoya nta nkuru ibaho ni ukugira ngo zuzuzanye niba ufite impano yo guhanura undi akagira impano yo gukora ibitangaza undi akagira impano yo kuvuga ku ndimi undi akagira impano yo gusobanura indimi izo zose ziruzuzanya nta mpano nkuri haba nta ntoya ihaba zose ziruzuzanya ni ingingo zigize umubiri wa Kristo ariyo torero rye ubundi kandi arababwira ngo kugira ngo umubiri utireme ibice aravuga ngo hariho n'izindi ngingo zitagaragara mu mubiri w'umuntu ngo ariko kandi zidakwiriye kubura hariho ingingo zitagaragara ku mubiri w'umuntu ariko kandi zidakwiriye kubura kandi izo ngingo ngo nizo zituma twambara ariko Imana iziha icyubahiro muri izo ngingo zitagaragara reka mbabwiremo nkeya harimo imitsi ntigaragara yoroshwe inyama n'uruhu ariko kandi niyo kutabura mu mubiri imitsi niyitanga amaraso muri izo ngingo kugira ngo zikore imirimo nuko iyo mitsi bayatanze amaraso ayo iyo mitsi itanga amaraso igereranywa n'abanyamasengesho basengera itorero nicyo gituma bivuga ngo niwaje gusenga uzawinjira mu nzu yawe ushyira hakugi numara gushyira hakugi uhere ko usenge so wiherereye reka mbabwire bene data imitsi itanga amaraso ntizitaka ntivuze induru ariko kiza kikubwira kuko imitsi iri gutanga amaraso ni ukubona umubiri wa nyiri imitsi ubyibuha abanyamasengesho nimuzamusenga bucece amara imitsi ntizivuze induru ariko umuntu w'uyu munsi ari mukurara mu masengesho ijoro rimwe bugacya mu gitondo aricyo yirirwa yamamaza ngo twasenza iminsi mirongo ingahe ahagurutse ngo ngize iminsi ndi gusenga ceceka imitsi ntizivuze induru imitsi zitanga amaraso igaceceka niba nawe wasenze genda uceceke icyo wasengeye tuzabona kibaye niba wasengeye itorero rizazamwe ubyutse niba wasengeye ikinye naka kizakurwaho kuko bivuga ngo dusabe icyo dushaka cyose Imana izakiduha icyo cyatumye ababwira ati kubera iyo mpamvu izo mpano mufite n'ubundi zigomba kwera imbuto ikigaragaza impano n'imbuto reka mbabwire abari kunumva reka mbabwire ko Satani atazarwanya impano z'umwuka Satani azarwanya imbuto z'umwuka Satani ntazarwanya impano z'umwuka Satani arwanya imbuto z'umwuka Satani ntiyakubuza guhanura iyo n'impano Satani ntiyakubuza kubwiriza iyo n'impano ariko yakubuza gukora ibyo wabwirije yakubuza gukora ibyo wahanuye Satani ntiyakubuza guhimba indirimbo uri umuririmbyi ariko yakubuza gukora iby'indirimbo wahimbye ivuga ushobora guhimba indirimbo ukayiririmba wewe ntukore iby'indirimbo yavuze kandi nitwagera mu ijuru ntibazatubaza ko twabwirije bazatubaza ko twakoze ibyo twabwirije ababikoze bazahabwa ingororano ababivuze batabikora bazitwa ba magambo Imana ibagirire neza Imana ibafashe no bahereza urugero rutoya Iyo hinze umurima ukawuteramo imbuto y'ibigori ibigori iyo bimaze gukura bikaba imigengararo umuyagura bihuha wabihuha byose bikanyeganyega byanyeganyega bigakubita n'intugu wategera ukumva ko umuyago binyuramwo havuga ngo hwa burya rero biba biri mu materaniro haba harimo abavuga butumwa haba harimo amakorali haba harimo abahanuzi ariko iyo hageze umunsi wo gusarura basarura icyeze imbuto ikiteze imbuto bakagisiga nacyo cyaranyeganyeze umuyaga waragihushye ariko kuko kiteze imbuto kirasigara mwene data Satani ntaza arwanya impano z'umwuka arwanya imbuto z'umwuka Imana nibagirire neza Imana nibafashe Imana ibaho umugisha ibyo nibyo byanyeganyeje itorero ry'i Korinto icyanyuma ni ugupfa no kuzuka baramubajije batariko se abapfuye harya bazazuka ese nibazuka bazazuka bafite ubuhe mubiri arabandikira arababwira ngo muri abapfapfa iyo uza gutera imbuto
uyitera ugasiba nyuma yabwo hagaragara uwundi mubiri atuko niko tuzawambikwa arababwira ngo uko twahawe kwambara umubiri w'ubutaka niko tuzahabwa kwambara umubiri w'ijuru arababwira ngo hariho umubiri w'ubutaka hariho n'umubiri w'umwuka hari umubiri w'ubutaka hariho n'umubiri w'umwuka inyuma y'uyu mubiri w'ubutaka tuzambikwa umubiri w'umwuka Imana ibafashe Imana ibagirire neza ibyo nibyo byanyeganyeje itorero ry'i Korinto mbese bene data ibyo bintu ntabyo muri kubona cyangwa se ntabyo muri kumva ntabyo babyaratunyeganyeje bimeze gutyo umuntu wese yisusume yumve ko muri ibi ngibi harimo icyamunyeganyeje niba hari icyakunyeganyeje muri byo oh garukiraho ngaho rekera ibyo Imana itugirire neza Umuntu wese azahabwa ingororano zihwanye n'ibyo yakoze. Muze gusoma muri urwandiko rw'Abakorinto n'ubundi igice cya gatatu murongo wa 10 haravuga ngo kuko twebwe twese tuzagaragarizwa imbere y'imanza ya Kristo. Umuntu wese agahabwa icyo yakoze. Umuntu wese akagororerwa ibyiwe yakoze. Aha muri iki gice cyangwa se muri iyi mirongo hagaragaza ko abantu benshi imirimo yabo izashya abandi imirimo yabo igaca mu muriro ntishye bagahabwa ubugingo n'ingororano abandi bagahabwa ubugingo ariko bakabura ingororano bakabura imirimo kuko ibyo bakoze babikoreye kugira ngo abantu babashime ariko uzukorera ibintu kugira ngo Kristo agushime Imana idufashe Imana ibaho umugisha ayo niyo magambo Imana yari yadushize ku mutima kugira ngo tuyaganire namwe ibi nibyo byanyeganyeje itorero ry'i Korinto yende ibi nibyo byanyeganyeje itorero ryacu aho turi hirya no hino mwene data kuko twamaze kuvuga ngo nta wundi nyiri itorero twebwe turabagaragu turabakozi bakorera abagaragu bagenzi bacu uramenye ibintu bikakunyeganyeze kugira ngo igihe nicyagera uzahabwa ingororano zawe Imana nibafashe Imana nibaho umugisha mu izina rya Yesu.